Tugiye kuvuga ku gitabo cya kane mu mateka y'uruhererekane rwo gucungurwa, Imana yimbitse kandi y'amayobera. Bityo iyi niyo nsanganyamatsiko tugiye gusuzuma kuri iyi nyigisho ya kabiri, kandi mbere yuko tuyijyamo ndashaka gusoma gutegeko kwa kabiri igice cya 32 umurongo wa 7, na pasiteri wacu ya besi yabisomye mbere, kandi biri kuri buri gifuniko cy'amateka y'uruhererekane rwo gucungura. Ijambo kandi rivuga ngo ibuka ibihe bya kera, tekereza imyaka y'ibihe byinshi bya kera sokuruza wanyu. Iri ni ijambo ry'Imana. Amen, amen. Rero ingingo yanjye ni amateka y'abami bo mu majyaruguru ya Isirayeli no kuyobora amateka yo gucungura. Bityo tugiye kureba uburyo Imana yakoresheje amateka y'abami. Imana ikoresha abami nk'ibikoresho bye kugira ngo asoze amateka yo gucungurwa. Bityo amateka y'abami ni amateka rwose yo gucungurwa, ntabwo ari amateka gusa, ahubwo ni amateka yo gucungurwa ashingiye ku mirimo n'impongano ya Yesu ku musaraba n'izuka rye no kuza kwe kwa kabiri. Rero ntabwo ari amateka ya gusa abami, ariko ni amateka yo gucungurwa. Iyo urebye mu migani igice cya 21 umurongo wa mbere, havuga ko umutima w'umwami uri mu kuboko k'Uwiteka, awuganisha aho ashatse hose nk'uyobora amazi mu migende yayo. Kandi ibi bitubwira iki? Ibi atubwira ko abami bose bari mu maboko y'Imana, kandi arayakoresha kugira ngo asohoze amateka ye yo gucungurwa. Kandi niyo mpamvu dukeneye gusobanukirwa amateka y'abami b'abami ba Isirayeli no mu majyaruguru. Kandi iyi niyo ngingo yacu uyu munsi, na cyane cyane iyo twegereye no gutandukanya imyaka y'ubutegetsi. Rero iyi niyo myaka y'ingoma y'abami b'ubwami bw'amajyepfo n'amajyaruguru. Turashobora kubona uburyo amateka yo gucungurwa yabayeho mu gihe cy'imivurungano, kandi nubwo Satani akomeje kutubangamira mu buryo bukomeye kandi butangaje bw'Imana, kandi n'ibindi dukeneye gusobanukirwa imyaka y'ingoma y'abami. Ingingo ya mbere, akamaro ko gushyiraho ibihe nyabyo by'imyaka. Iri rero nishobora kuba ijambo rishya. Imyaka ya nyayo ni imyaka itegeka imyaka y'ubutegetsi. Kandi ni ukubera iki? Kubera ko amateka y'ubucunguzi yibanze kuri Yesu Kristo adatera imbere bw'imanuka, ariko arasohoza akurikije ingengabihe y'ukuri kandi yuzuye, kugira ngo Imana igire ikirangaminsi n'igihe cyayo. Amateka yo gucungurwa rero arasohora ukurikije Imana ingengabihe nyayo, kandi nka Dr. Philip Lee yabwirije mu kiganiro cya mbere mu kuva igice cya 12 umurongo wa mbere kugeza ku murongo wa kabiri, umurongo wa mbere mu gitabo cyo kuva igice cya 12 rimwe kugeza kabiri. Imana yahaye abantu ikirangaminsi gishya mbere y'uko bava mu Misiri. Yavuze kandi ko uyu munsi ari ukwezi kwa mbere n'umunsi wa mbere. Uwo munsi rero yatanze kalendari nshya, wari umunsi wa mbere n'ukwezi kwa mbere. Kandi ni ukubera iki Imana yabahaye ikirangaminsi gishya? Kubera ko Imana ivuga wabayeho ukurikije igihe cyawe, ariko ubu ugomba kubaho ukurikije igihe cyanjye. Ugomba kugendana nanjye wicishije bugufi, kandi ukagenda ukurikije ibihe byanjye. Niyo mpamvu Imana yatanze iyi kalendari nshya, byari itangiriro nshya
kuri ubwo bwoko bwa Isirayeli, kandi iyo twemera Yesu noneho tugomba kugira intangiriro nshya, umutima mushya, kandi tugomba kugendana n'Imana ikurikije igihe cyayo. Kuva igice cya 12 noneho umurongo wa 40 kugeza 41 havuga ko imyaka Abisirayeli bamaze mu rusuhuko rwa Egiputa cyangwa uruzerero yari 430. Iyo myaka uko ari 430 hatabuzeho umunsi n'umwe, hadasazeho umunsi, ingabo z'Uwiteka zose ziva mu gihugu cya Egiputa. Bityo turashobora kubona ko amateka y'Imana yo ku kugururwa asozwa ukurikije kalendari y'Imana, ukurikije ingengabihe y'Imana. Noneho Abagalatiya igice cya 4 umurongo wa 4 naho havuga ko maze igihe gikwiriye gisohoye, Imana yohereza umwana wayo wabyawe n'umugore kandi wavutse utwarwa n'amategeko. Nuko hano tubona ko ibintu byose bigendana n'igihe cy'Imana. Byongeye kandi Imana idutegeka gusuzuma imyaka y'ibisekuruza byose. Ubu ni mu gutegeka kwa kabiri, igice cya 32 umurongo wa 7, gutegeka 32 umurongo wa 7. Reba imyaka y'ibisekuruza byose, ibuka iminsi ya kera, tekereza imyaka y'ibisekuruza byose. Reka turebe Igiheburayo. Rero uburugi rushya rwa Shenote, urwo rugi, bityo iri jambo ribe rishyashya. Kandi tekereza uburyo bwo gushishoza bisobanura gukora ubushakashatsi, cyangwa bisobanura tekereza, kugereranya. None ni iki Imana idusaba gushishoza muri Shanoti? Shanoti ni imyaka. Imana rero iratubwira ngo twige imyaka, aratubwira ngo dukurikirane ibihe, amatariki n'inzugi byakurikiranye urugi n'ibisekuruza byose. Nta kintu kibuze ibisekuruza byose. Rero Imana iradutegeka neza kwiga imyaka, ibihe byakurikiranye n'igihe n'amateka, ko ibyo tuzakwemerera gusa ubizi, utazi imyaka. Nuko rero hariho impamvu eshatu dukeneye kwiga: ibihe byakurikiranye, kandi imbere ya byose bivumbura ukuri kwabaye, ubusa kw'amateka. Rero bityo amakuru y'amateka ashobora gukora cyangwa gushyirwa hanze urutonde. Byongeye kandi inkuru z'amateka zirashobora gusobanurwa nabi nk'ibipimo, cyangwa irashobora kuzimira burundu. Kandi iyo twize ibi byakurikiranye na Bibiliya, imyaka ya Bibiliya, dushobora kumva neza ibyabaye mu bihe bimeze. Kandi rero urabizi. Urugero, reka turebe imyaka. Rero iyo tuvutse tuvuka mu rutonde. Noneho reka tuvuge ko umuntu yavutse 1976, undi avuka muri 1980. Kandi ibi ni ingenzi gusobanukirwa gahunda yo kuvuka, kuko ari byo yerekana ko uwakuze ninde, ukiri muto se we ninde. Gahunda rero y'ibyabaye ni ngombwa cyane cyane ku bijyanye n'amateka yo gucungurwa. Kabiri, ingingo y'ubushakashatsi nyabwo bw'ibihe byerekana ibihe byerekana Imana byimbitse kandi by'amayobera, ku buryo iyi ari umutwe w'igitabo. Kandi Imana ikomeye kuri bose, kandi ubusugire bwayo bugenga amateka y'isi yose agaragara kandi atagaragara, hamwe n'ubuzima bwacu bwite. Zaburi 103 umurongo wa 19 ivuga ko Uwiteka yakomeje intebe ye mu ijuru, ijuru ubwami bwe
butegeka byose. Isanzure, amateka, ndetse n'ubuzima bwacu bwite, Imana izi umubare w'imisatsi ufite ku mutwe. Azi ishusho cyangwa inshuro uhaguruka n'inshuro uryamye. Arazi ko ubyumva, ubungubu urumva ubabaye kandi ukumva urakaye, kandi ukumva ufite Imana yonyine irabizi, kuko ari ko Imana ikomeye ya bose, kandi nizera ko ari kumwe natwe uyu munsi. Urabyizera? Amen, amen, amen. Rero Imana yihariye gutabara no gushyira mu bikorwa gahunda yayo yo gucungurwa amateka byitwaga gutanga. Kandi rero igihe ntarengwa cy'imyaka y'ubutegetsi bw'abami ntibyabaye byerekana ibintu byimbitse by'Imana kandi bitangaje. Ibi rero ni ngombwa cyane. Gatatu, noneho ni ibihe byakurikiranye byerekana ubuyobozi bw'Imana bw'amateka yo gucungurwa mu buzima bwuzuye. Ni nk'aho rero ari fazo, iyo bushyize hamwe ibihe hamwe n'imyaka hamwe mu gihe gikwiye, bifite imwe dini. Niba kandi dufite igice kimwe gusa, ntidushobora kubona ishusho nini. Ariko iyo dushyize hamwe ibice bya fazo hamwe, tugakora ibihe by'ukuri hamwe n'igihe ntarengwa, noneho turashobora kubona ishusho nini y'ukuntu Imana yakoze mu mateka yo gucungurwa. Kandi rero ayo mateka azahinduka kandi yuzuye mu buzima. Kandi rero nitubona ishusho nini, tuzabona ubushishozi bw'ukuntu Imana ikora mu buzima bwacu. Tuzabona ubushishozi mu buzima bwacu bwo kwizera, kandi tuziga amasomo y'umwuka Mwuka kugira ngo duhinduke mu mitima yacu no mu bitekerezo byacu, kuko turashobora kumenya mu mitima w'Imana, uyu ni umutima w'Imana. Binyuze muri iyi nyigisho rero, nk'uko tumenya umutima w'Imana mu buryo ikora mu buzima bwacu, reka duhindurwe mu mibiri yacu no mu bitekerezo byawe no mu mitima yawe. Kandi ndagusengera kandi duhezagire kuri wowe mu izina ry'Uwiteka. Amen, amen, amen. Ingingo ya kabiri rero, ingingo z'ingenzi mu kubara imyaka y'ubutegetsi. Nk'uko twabivuze, imyaka y'ubutegetsi n'imyaka itegeka amajyaruguru ya Isirayeli, ku buryo tutavuga iby'amajyepfo n'iby'Abayuda. Dufite inkingo z'abami, nanone amahame dufite ariho amahame ane tugomba kumva kugira ngo tubashe kubara ibihe byakurikiranye n'imyaka y'ingoma y'abami. Amahame rero ane. Ihame rya mbere, mbere ya byose tugomba gusobanukirwa uburyo bwo gukundana no kutinjira. Kwinjira rero no kutinjira, niba rero turebye uburyo bwo gukundana bwo kwinjira hano, igihe cyose umwami aje ku ntebe ihinduka umwaka winjira, ku buryo atari umwaka wa mbere. Ntabwo umwaka wa mbere byitwa umwaka winjira, hanyuma umwaka utaha n'umwaka wa mbere w'ubutegetsi, hanyuma ubutaha n'umwaka wa kabiri w'ingoma, n'ibindi umwaka wa mbere. Rero umwami yaje ku ngoma witwa umwaka wo kwinjira. Iyo umwami aje ku ngoma byitwa umwaka wo kwinjira. Ariko mu mwaka utari uwo kwinjira, iyo umwami ageze ku ntebe y'ubwami bihita bibarwa nk'umwaka wa mbere. Birashobora rero kuba umwanya umwe, birashobora kuba umunsi umwe, birashobora kuba ukwezi cyangwa umwaka umwe, ariko ibyo bihita bihinduka umwaka wa mbere w'ubutegetsi muri ubu buryo. Noneho umwaka utaha n'umwaka wa kabiri w'ubutegetsi, umwaka wa gatatu. Tugomba rero gusobanukirwa Isirayeli y'amajyaruguru yakoresheje byombi, kandi birashobora kuba urujijo, ariko Dr. Reverend Abraham Parker yakoze urutonde
rwerekana ingengabihe hamwe n'igihe cyagenewe cy'imyaka yose y'abami. Kandi Isirayeli y'Amajyaruguru yakoresheje uburyo butemewe bwo kubara imyaka y'ubutegetsi kuva ku mwami wa mbere Yerobowamu kugeza ku mwami wa cumi n'umwe Yehowazi. Umwami wa mbere Yerobowamu kugeza ku mwami wa cumi n'umwe Yehowazi bakoresheje kutinjira, ariko rero irahinduka kuva ku mwami wa cumi na kabiri Yowasi kugeza ku mwami uheruka, umwami wa cumi n'icyenda ari we Hoseya, bakoresheje uburyo bwo gukundana umwaka w'isomo. Bahindutse rero hagati y'ukuntu bakundanye imyaka. Ndashaka rero kukwereka iyi mbonerahamwe hano. Iyi mbonerahamwe itunganijwe kandi itangwa bwa mbere mu mateka y'isi. Ntabwo wundi muhanga washobora gukora ubu bwoko bw'imbonerahamwe. Kandi iyi mbonerahamwe iri mu gitabo cya kane. Iri mu gitabo cya kane. Rero niba utaraguze igitabo cya kane, ibi bishyirwa mu gitabo cya kane nk'uko nabisobanuye muri Yerobowamu inzira yose kuri Yehowazi bakoresheje uburyo bwo gukundana ubwabo utari uwo kwinjira, hanyuma kuva Yowasi kugeza Hoseya uburyo bwo gukundana. Hano rero habaye impinduka, hano tugomba rero gusobanukirwa uburyo bakoze iyi mu myaka. Rero nk'urugero, umwami wa mbere Yerobowamu yategetse iyi myaka 20. Bibiliya ibivuga neza. Noneho imyaka 20, abami ba mbere igice cya 14 umurongo wa 20 bavuga ko Yerobowamu yimye imyaka 22. Noneho reka turebe ibi mu kuba kuva kwinjira no kutinjira. Uramutse ubikoze uhereye mu buryo bwo kwinjira, yabaye yarangaje kuva muri 930 mbere ya Yesu kugeza muri 908 mbere ya Yesu. Umwaka rero wo kutinjira, umwaka wa mbere ntubarwa, hanyuma wa mbere, umwaka utaha mu mwaka wa mbere, n'ibindi. Kandi muri 908 mbere ya Yesu ubaye imyaka 22. Ariko ibi ntabwo ari ukuri. 930 kugeza muri 909 mbere ya Yesu, ibi ni iby'ukuri. Rero ntabwo ari 908 mbere ya Yesu, ibi ntabwo ari iby'ukuri. Kubera ko bakoresha umwaka w'amasomo, none umwaka w'isomo mu gihe cya Yerobowamu, ibyo birumvikana. Ndizera ko nabyizera. Rero reka dusubire kuri ekara yacu hano. Yerobowamu yategetse kuva, ngo ndavuga ku gishushanyo, Yerobowamu yategetse kuva muri 930 kugeza muri 909 mbere ya Yesu, imyaka 22. Hanyuma rero turabona ko kubera ko bakoreshaga uburyo bwo gukundana bw'umwaka utari uwinjira, byabaruwe kuva muri 930 kugera muri 909. Ni ukutekereza imyaka 22. Ibi rero ni ingenzi cyane. Kabiri, tugomba gusobanukirwa uburyo imyaka y'ubutegetsi yanditswe. Ni gute rero imyaka y'ubutegetsi yanditswe? Kandi abami ba regino bo mu majyaruguru ya Isirayeli bahora basobanura mu bitekerezo byabo n'uburyo bwabo bwo kubara imyaka y'ubutegetsi. Kandi ibi bikubiyemo kwambukiranya abami bo mu majyepfo ya Yuda, ku buryo iyo basobanura ibyigoma ya Isirayeli y'Amajyaruguru, ni buri gihe byanditswe mu bitekerezo byabo uko babibona. Reka rero nguhe urugero rwo kugufasha kumva iki gitekerezo. Iyo rero
uvuga amajyaruguru ya Isirayeli, ubuvuga abami mu bitekerezo byabo. Muri Canada rero dufite sisitemu ya metrike, dupima rero mu kiro, kandi natwe dupima muri kilometero, kandi dupima muri litiro. Nibyo bipimo bikoreshwa muri Canada, ndetse no mu bindi bice by'isi, ariko muri Amerika USA, muri Amerika bakoresha sistemu y'ubwami. Kandi rero ntabwo ari kilo, ariko bakoresha paundi. Noneho upima ibiro bingahe, kandi bakoresha ibirometero, kandi bakoresha kwati kwariti kugira ngo bapime amazi. Bakoresha rero urwego rutandukanye rwo gupima. Niba rero urebye ibintu biva muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Amerika ibintu byose byanditswe ukurikije Amerika, ibintu byose byanditswe muri paundi na kilometero na kwaliti. Ariko iyo ugiye muri Canada, ibintu byose byanditse muri sistemu ya metrike, urabizi kilo, kilometero, litiro, kandi niyo Canada isobanura ibya Amerika. Canada izasobanura mu bitekerezo byayo, urabizi. USA ifite leta 50, kandi urabizi Texas ni imwe muri leta nini, urabizi ifite kilometero 14,000. Nubwo rero Canada isobanura ibyerekeye Amerika, iba ikoresha ibitekerezo byabo muri ubwo buryo. Iyo abami bo mu majyaruguru basobanuwe, bikoreshwa gusobanura mu bitekerezo byabo, mu bitekerezo byabo, kandi ibi ni ngombwa cyane. Reka rero dufate urugero hano. Abami ba mbere 15, 25, haravuga ngo mu mwaka wa kabiri wo ku ngoma ya Asa, umwami w'Abayuda, Nadabu mwene Yerobowamu yimye muri Isirayeli, amara imyaka 2 ategeka Abisirayeli. Turavuga kuri Nadabu. Ibi bivuga ku mwami wa kabiri mwene Yerobowamu araganza abo mwami mu mwaka wa kabiri wa Asa. Ariho umwami w'u Buyuda yamaze gutegeka imyaka 2. Reka rero turebe ibi. Gusa twize Yerobowamu imyaka 930 kugeza 909 mbere ya Yesu. Uyu rero wari umwaka wa 22. Kandi hano Nadabu umuhungu we yabaye umwami, kandi uwo mwami w'umwaka wa mbere ntabwo umwaka wa Asa, ahubwo mu mwaka yagiye ku ntebe ni umwaka wa mbere. Hanyuma muri 998 ni umwaka wa kabiri. Iyo turebye Asa ivuga mu mwaka wa kabiri wa Asa umwami w'Abayuda, kandi rero Asa yaje gutegeka muri 910 mbere ya Yesu kugeza muri 869 mbere ya Yesu. Kandi rero risobanura ibyerekeye umwami w'u Buyuda bw'amajyepfo Asa ukurikije amajyaruguru ya Isirayeli. Nicyo rero 910 ni umwaka we wa mbere, rero ntabwo ari uburyo bwa masomo, kandi umwaka wa kabiri wa 999. Nuko rero ibintu byose bigwa mu biharuro byose, ibintu byose biri ku murongo neza hejuru mu bwami bw'Abisirayeli. Igice cya gatatu, kandi ubutaha tugomba gusobanukirwa ikirangaminsi gikoreshwa n'iyihe kalendari, kandi Isirayeli y'amajyaruguru yakoresheje ikirangaminsi kuva Nisani kugera Adari. Nisani ni ukwezi kwa mbere na Hadari ni ukwezi kwa 12. Iyi yari kalendari yabo, ariko ku rundi ruhande Abayuda bo hepfo bakoresheje ikirangaminsi kuva mu kwezi kwa 7 kugeza mu kwezi kwa 6, kandi uyu wari umwaka wabo. Ariko Isirayeli yo mu majyaruguru yakoresheje kalendari ya Nisani kuva mu kwezi kwa mbere kugera mu kwezi kwa 12. Nuko rero hano iyo urebye imbonerahamwe hano mu majyaruguru, Isirayeli batangira
kuva mu kwezi kwa mbere kugeza mu kwezi kwa cumi na kabiri. Niba kandi ubigabanyijemo igice cya mbere n'igice cya kabiri, ukwezi kwa mbere kugeza ukwezi kwa gatandatu kwitwa A, naho ukwezi kwa karindwi kugeza ku kwezi kwa cumi na kabiri kwitwa B. Ariko Yuda y'Epfo yakoresheje ukwezi kwa mbere. N'iyo urebye muri iyi mbonerahamwe kugeza mu kwezi kwa gatandatu kwitwa A, rero bakoresheje inzira zinyuranye. Bakoresheje kalendari ya Tishiri kuva Tishiri kugeza mu kwezi kwa gatandatu, kandi rero ibi biratandukanye. Inzira zinyuranye bakoresheje kalendari. Noneho muri iki kirangaminsi cyakoreshejwe n'aya majyaruguru cyatwa Nisani, Nisani kuri Adari, uyu wari umwaka umwe. Urugero, muri Amerika amashuri atangira muri Nzeri, ishuri ritangira muri Nzeri. Ariko muri Koreya amashuri yatangira muri Werurwe. Werurwe rero ni intangiriro, cyangwa Nzeri ni umunsi wa mbere w'intangiriro, ukwezi kwa mbere k'umwaka w'amashuri. Muri ubu buryo rero bakoresha kalendari zitandukanye. Nk'uko twabonye icya kane, kandi nanone gusobanukirwa n'ubutegetsi hamwe n'ingoma ihuriweho. Tumaze kubibonaho mwabonye dushushanya, reka twinjire ku ngingo ya gatatu ivuga ngo tugiye rero kureba vuba mu gihe cya Isirayeli y'Amajyaruguru. Kandi dufite indi ngingo imwe nyuma y'ibi kandi tuzarangirizaho, ariko Sawuli yima ingoma kuva mu 1150 mbere ya Yesu kugeza mu 1010 mbere ya Yesu, ubwo ni imyaka 40. Ariko Sawuli ntiyumvira ijambo ry'Imana yanjye Imana, kandi rero ingoma ya cyami itangirana n'umwami Dawidi yategetse imyaka 40, kuva mu icumi icumi kugeza muri 970. Mbere ya Yesu naho umwami Salomo yima ingoma kuva muri 970 kugeza muri 930. Mbere ya Yesu imyaka 40, kandi urashobora kubona imirongo ihari. Kandi n'igihe igihugu cyari kimwe muri Isirayeli ebyiri, yo mu majyaruguru no mu majyepfo y'Ubuyuda, kandi iki cyari ikintu cyabanje cyangwa umutima w'Imana kubona ishyanga ryacitsemo ibice. Imana ntishaka ko dutandukana, ariko irashaka ko tuba umwe. Ariko ishyanga ryacitsemo ibice, kandi Imana irababara cyane, kandi Imana yarababajwe cyane ubwo ishyanga ryacikamo ibice. Kandi rero turabona ko yigabanijemo ubwami bw'amajyepfo Buyuda n'ubwami bw'amajyaruguru bwa Isirayeli. Dore rero ubwami bubiri. Iyo urebye umwami wa mbere Rehobowamu, rero yari umwami wa mbere w'ubwami bw'amajyepfo bw'Abayuda, bityo ubwami bwo mu majyepfo. Kandi hari n'abandi makumyabiri, abami makumyabiri, n'umwami wa nyuma yari Zedekiya, ariko barimbuwe na Babuloni muri 586 mbere ya Yesu. Kandi amaherezo, kubera isezerano, umwana w'intama Yesu yaje muri uyu murongo. Kandi tuzareba ibisekuruza bya Yesu mu gihe cya kabiri. Ariko reka turebe amajyaruguru ya Isirayeli. Bityo Yerobowamu yabaye umwami wa mbere w'amajyaruguru ya Isirayeli, kandi hariho n'abandi bami 19. Uwa nyuma ni Hoseya. Rero abami 19 kandi barimbuwe na Ashuri mu mwaka wa 722 mbere ya Yesu. Nuko nabo bafatwa nk'abantu basezeranye n'Imana. Imana iracyakomeje kandi ishaka ko bihana, ariko ubwo mu bigirwamana n'icyaha bararimburwa kuva Yerobowamu kugeza Hoseya. Aya ni amateka
y'abami bo mu majyaruguru ya Isirayeli. Noneho reka dukomeze ingingo ya kane. Mbere y'uko tujya ku ngingo ya kane, tubonye uko bimeze. Ingingo ya kane iravuga ngo incamake y'imyaka y'ubutegetsi bwa Isirayeli y'amajyaruguru. Iyi rero niyo ngingo ya nyuma, kandi tuzareba imyaka ye aho imyaka y'ubutegetsi bwa Isirayeli y'amajyaruguru. Kandi rero hano urabona, urashobora kubona mu bitabo by'akazi, urashobora kubona urutonde rw'abami 19 kuva Yerobowamu kugeza Hoseya. Kandi rero urashobora kugana ku bashyizwe mu bwami, ingoma ya mbere rero Yerobowamu na Nadabu, ingoma ya kabiri Bahashira, ingoma ya gatatu Zimuri Tibuni, ingoma ya kane Gomora, Ahabu, Ahaziya, Yoramu, ingoma ya gatanu Yehoshafati, Yerobowamu wa kabiri na Zedekiya, ingoma ya gatandatu Shalomu, ingoma ya karindwi Manahayimu na Pekaya, n'ingoma ya munani Pekaya, n'ingoma ya cyenda Hoseya. Nkurikira, nkurikira urebe. Reka twige aya mazina: Yerobowamu, Yerobowamu, Nadabu, Asa, Ela, Zimuri, Tibuni, Omuri, Ahabu, Ahasiya, Yoramu, Yehu, Yehowazi, Yowasi, Yerobowamu wa kabiri, Zekariya, Manahayimu, Pekaya, Peka na Hoseya. Aba rero ni abami 19, kandi urashobora kureba imyaka y'imvura n'ubusobanuro bw'amazina yabo. Abana bacu bo mu ishuri ryo ku cyumweru baririmba iyi ndirimbo, kandi ngiye kubaririmbira, ngiye kukuririmbira indirimbo ukoresheje iki gishusho ku bwami. Kandi amashuri yo ku cyumweru yafashe mu mutwe aya mazina. Ibyo biratangaje ku mashuri yo ku cyumweru gufata mu mutwe aya mazina yose n'amatariki. Ngiye rero kugerageza kuririmbira amazina y'abami ku bwanyu. Yerobowamu, Nadabu, Asa, Zimuri, Tibuni, Omuri, Ahabu, Ahaziya, Yoramu, Yehu, Yehowasi, Yowasi, Yerobowamu wa kabiri, Zekariya, Manahayimu, Pekaya, Peka na Hoseya. Abo ni abami ba Isirayeli. Amen, amen. Reka duhereze Imana amashyi. Nanone rero hano urabona iyi mbonerahamwe n'ingengabihe ikurikira igihe cy'imyaka yose y'ubutegetsi bw'abami ba Isirayeli y'amajyaruguru. Hariho kandi ingengabihe imwe mu buryo bw'Abayuda y'amajyepfo, bityo rero izi ngengabihe ebyiri n'ibishushanyo biboneka mu gitabo cya kane kandi gishobora kuvuga byose. Ndagira ngo mvuge bidasanzwe, kandi mbere ya byose rimwe, kuva byatangira amajyaruguru ya Isirayeli yigometse kandi ahindukira Imana kure yayo. Nuko Yerobowamu ashyiraho imyaka za zahabu, yubaka abantu yirengeye n'ibicaniro byo gusenga ibigirwamana, maze atuma abantu basanzwe baba abatambyi bakarushaho amafaranga, bakarushaho bagakusanya amafaranga. Ntabwo bari abalewi cyangwa ntibari babishoboye, ariko yahinduye abantu basanzwe nk'abatambyi, kandi yahinduye itariki, ahindura itariki y'umunsi mukuru w'amahema kuva ku munsi wa 15 w'ukwezi kwa karindwi ukageza ku munsi wa 15 w'ukwezi kwa munani. Nuko ahindura itariki y'Imana atabayeho akurikije ingengabihe y'Imana, kandi Iramba yakomokaga mu muryango wa Efurayimu akurikije abami ba mbere 12:26 no mu byahishuwe igice cya karindwi 4. Muri ibi
bikurikira haravugwa ibihumbi ijana na mirongo ine na bine, ariko umuryango wa Efurayimu ukurwaho impamvu, kuko ibyo byatewe n'icyaha cya Yerobowamu akayobora igihugu cyose kandi abamukomokaho mu gusenga ibigirwamana. Bityo rero, aho kugeza ijambo ry'Imana mu gisekuru kizaza, banduye icyaha no gusenga ibigirwamana. Uyu munsi Abakolosayi igice cya gatatu umurongo wa gatanu avuga ngo, nuko noneho mwice ingeso zanyu z'iby'isi, gusambana no gukora ibiteye isoni no kuyira no kurarikira n'imyifurize yose ari yo gusengera ibigirwamana. Avuga ko kuganduka ari ugusenga ibigirwamana, bityo ntutege amatwi abayobozi bawe. No kutumvira kandi bifatwa nko gusenga ibigirwamana. Kandi rero ibi ni byo gusenga ibigirwamana by'umutima. Iyo dufite umururumba n'igihe dufite icyaka n'ibyifuzo bibi, tugomba rero kwihana ibyo bintu. Kabiri, indi nyandiko ni kuri Tibuni. Kuri Tibuni rero ntabarwa nk'umwe mu bami ba Isirayeli, nk'uko tubibona mu bami ba mbere igice cya cumi na gatandatu makumyabiri na rimwe kugeza makumyabiri na gatatu. Avuga ngo, hanyuma y'ibyo Abisirayeli bigabanyamo ibice bibiri, igice kimwe gikurikira Tibuni mwene Ginati kugira ngo bamwimike, ikindi gikurikira Umuri, ariko abakurikiye Umuri banesha abakurikiye Tibuni mwene Ginati. Tibuni arapfa, Umuri arima mu mwaka mirongo itatu n'umwe asa umwami w'Abayuda ari ku ngoma. Umuri yimye muri Isirayeli amara imyaka cumi n'ibiri ari ku ngoma. Itirusa yahamaze imyaka itandatu, ariko Tibuni ntabarwa mu bami bo mu majyaruguru ya Isirayeli. Reka rero turebe Tibuni hano. Tibuni rero yategetse kuva muri magana inani mirongo inani na kane mbere ya Yesu kugeza muri magana inani mirongo inani mbere ya Yesu, ariko ibi byari mu gihe kimwe na Umuri. Habayeho intambara rero, habaye intambara, ariko amaherezo Tibuni ntabarwa nk'umwe mu bami bo mu majyaruguru ya Isirayeli. Kandi rero Umuri yategetse kuva magana inani mirongo inani na kane mbere ya Yesu kugeza magana inani mirongo irindwi na gatatu mbere ya Yesu, imyaka cumi n'ibiri ukurikije kalendari y'icyo gihe. Noneho Tibuni ntabwo yari umwe mu bami. Nanone ingingo ya gatatu ni ku ngoma ya Ahabu. Cyari igihe kijimye mu mateka ya Isirayeli y'amajyaruguru. Noneho hari ibintu byinshi bikubiye muri Bibiliya bivuga kuri Ahabu, umukobwa we Asa yashakanye na Yehoramu. Ibi nabyo byazanye umwijima wo mu mwuka mu majyepfo y'Ubuyuda. Rero amajyaruguru ya Isirayeli yari umwijima cyane muri iki gihe, ariko umwijima mwinshi mu mateka y'amajyepfo ya Yuda kandi uzapfukirana ikindi gihe. Bityo dukeneye kurongora hamwe n'abizera. Iryo ni ryo somo kuri twe, hanyuma kane, hari inkuru ebyiri za Menaheyimu icyarimwe. Hariho abagabo babiri, hariko ebyiri z'abagabo inshuro imwe. Isomo reka tubirebe, kandi bizangirana n'igitabo cy'abami ba kabiri igice cya cumi na gatanu umurongo wa cumi na kane kugeza cumi na karindwi. Bavuga ngo, hanyuma Menahemu mwene Gadi ava i Tirusa arazamuka ajya i Samariya, yicirayo Shalumu mwene Yabeshi. Amaze kumwica yima mu cyimbo cye. Nuko indi mirimo ya Shalumu n'ubugome bwe byanditswe mu gitabo cy'ibyo ku ngoma z'abami Abisirayeli. Bukeye Menahemu ava i Tirusa atera i Tipusa, ahatsindana n'abari barimo bose n'ibihugu byabo. Icyatumye ahatsinda ni uko banze kumwagururira amarembo, maze abagore batwite bari barimo bose arabafomoza. Mu mwaka wa mirongo itatu n'icyenda aho ku ngoma ya Uziya umwami w'Abayuda, Menahemu mwene
Gadi yimye muri Isirayeli amara imyaka icumi Samariya ari ku ngoma. Hano hari inyandiko ebyiri zerekana ko yazamutse iramuvuga inshuro ebyiri. Noneho se kuki ari byo? Kubera ko nubwo yabaye umwami muri Tirusa yahabaye kurwanya umwaka umwe, ntibakingurira umwami Manahemu barwanyije ubuyobozi bwe. Ariko Manahemu yakomeje gutera umwaka umwe, amaherezo barangije urugi bica abagore bose, impinja n'abagabo bose barabica bose. Kandi rero Manahemu avugwa kabiri, yabayeho umwami rero muri 752 mbere ya Yesu, ari na none igihe yatsindaga abaturage ba Tipusa, ategeka kuva 751 mbere ya Yesu kugeza 741 mbere ya Yesu, imyaka icumi. 751 mbere ya Yesu kugeza 741 mbere ya Yesu, imyaka icumi. Reka turebe Manahemu. Kandi rero hano muri iki gice cyayobowe kuri 752, ubu nibwo bwa mbere bavugwa. Ariko amaze kubona neza, ategeka kuva 751 kugeza 741. Kandi iyi ni imyaka icumi y'imvura, imyaka icumi. Ariko wibuke, niba usubiye inyuma, iyi ni isomo uburyo bwose, nk'uko tubibonye kuva 754. Hanyuma hano rero dufite umwihariko wa Manaheyimu. Nk'umusozo rero, umwanzuro ubuyobozi bw'amateka yo gucungurwa bwagaragaje mu mateka ya Isirayeli, ubwami bw'amajyaruguru. Rero Petero ya mbere, rwandiko rwa mbere rwa Petero igice cya kabiri umurongo wa cyenda, hagira hati: ariko mwebweho muri ubwoko bwatoranijwe, abatambyi b'umwami, ishyanga ryera, ni abantu Imana yaronse kugira ngo mwamamaze ishimwe ry'iyabahamagaye, ikabakura mu mwijima ikabageza mu mucyo wayo witangaza. Kandi mu Baroma igice cya 11 umurongo wa 29 haravuga ngo kuko mu mwijima ikibageza mu mucyo wayo witangaza. Kandi mu Baroma igice cya 11 avuga ngo kuko impano z'Imana no kubahamagara kwayo bitavuguruzwa. Niba Imana iduhamagaye, ntazabikora kureka ubwoko bwe atigeze atererana abaturage bo mu majyaruguru ya Isirayeli. Ariko bararimbutse kubera iki? Kubera ko batwitse imibavu kandi basenga ibigirwamana. Iyo niyo mpamvu ya mbere. Icya kabiri rero, ntibumviye abahanuzi cyangwa umuburo wabo, ntibumviye ijambo ry'Imana nk'uko twabibonye mpamvu wa kabiri. Kandi ubutaha baretse amategeko, isezerano, ijambo ry'Imana, bahindukirira ijambo ry'Imana. Kandi rero turabona ko byagenze muri Siriya, abavandimwe nkunda cyane ku isi yose, nubwo ibi byose bimeze bitya, Imana itwihanganira iyiduhamagaye nubwo tuyitandukanye nayo, ariko yikomeza kudufata nubwo twagwa iradutwara. Kandi byose biva mu kumva ijambo ry'Imana no kurikurikiza, kugeza ijambo ry'Imana ku gisekuru kizaza, Imana ize kubidufashamo. Rero ndagusengera kugira ngo Uwiteka